ari akantu gashyashya umuyobozi wa Amerika agomba gukora. Nta kabaho rero adahagaritse zimwe muri izi ntambara tubona zitutumba. So yo igomba kurangira. Ahubwo bari kuvuga ati nirangira bizagenda bite, kuko izarangira Ukraine itsinzwe ntizongera no kubaho Ukraine. Ya ndetse na Zelensky bamukura bavuga bati wowe abantu bahariya kuri bateye baragushuta ariko bazamubwira ko uyu munsi Zelensky arimo arayobora mu buryo butemewe n'amategeko, ntabwo ubundi buryo ariho ari ugomba kuba afite ibyemezo. So icyo ni ikintu cya mbere kizamukuraho completely, ariko azazira yuko banamubwira bati hari rero murasaza rwa hagati Amerika nk'igihugu cyenda gutsindwa kuhatsindirwa kiri kwashoza intambara gikoresheje Israeli. Israeli gukora ibintu bibi cyane kuko isa n'igihugu kitagendera ku mategeko mpuzamahanga, iraviyora, irica abantu, ibintu byose irega bayikoreye n'ibyo irimo hindukira igakorera abandi bantu. Ibihugu bisigaye byifatoza ari nk'umwanzuro wawundi uherutse gufatwa ngo Israeli ihagarike intambara. Ngo ive no muri birabi. Ive no muri birabi. Itarenze amezi 12. Ubundi inevitable mu bose bagomba gutora, igomba kuvamo kuko yavogereye nyine yahohoteye abaturage ba Palestine. Ariko ibihugu bigera muri 40 byahisemo kwifata. Kino bisobanuye iki? Ninde muntu yabivuye yuko biriya bintu Israel irimo gukora ari ni ikihe gihugu cyahitamo kwifata? Kuki bamaganye Uburusiya? Kuko uyu munsi tuvugana nk'ukuntu bagiye kurangiza intambara yo muri Ukraine, ni ibintu biteye ubwoba. Ntabwo Uburusiya ari igihugu bafata buriya nk'igihugu cy'abanzi nk'uko abantu babitekereza. Nta gihano n'iki na kimwe Israel igeze ifatira Uburusiya, baracyanacuruzanya ofisiyali. Kubera yuko ibihugu bikora intwaro biri mu kazi cyane, Abarusiya bari mu kazi, Abanyamerika bari mu kazi, ibihugu bikora intwaro biri mu kazi cyane, na za South Africa ziri mu kazi. Ni ukuvuga ngo igihugu cyose aho kiva kikagera, nimba ushaka gutera imbere va mu bintu bisanzwe by'abasivili, turi muri economic war, rema technology, rema ibihugu bicura intwaro. Nimba udashobora gucura intwaro gukora imyenda ya gisirikare, ikintu gituma Israel ijya kurasa abo bantu kuriya, ujye umenya ko nayo bayirasheho bayizengereje ikabona nta bundi buryo batereka tugende tujye kubaraza. Ariko barabyizi ko iyo ntambara atari intambara bazapfa kwikuramo gutyo gusa. Sam, kuki Irani itaza muri iyi ntambara? Birakomeye cyane, ntabwo Irani yaza mu ntambara kuko Irani ije mu ntambara. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima, mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka, ni abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Everlife ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi icyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga. Everlife, icyizere cy'ubuzima. Iyo witegereje abahanga bari hanze aha mu nzego z'imirimo nk'ubukungu n'ishoramari, amategeko, ikoranabuhanga, uburezi n'ibindi, ntabwo bikubaho kwibaza aho bize. Dufite amahirwe make yo kumenya aho bize, ariko abagiye kubaka ahazaza h'iki gihugu bo aho bari turahazi. Bari muri kaminuza yigenga ya Kigali, UELK. Iyi kaminuza twese turayizi, gusa birashoboka ko icyo utaruzi hari amashami yayo y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza atanga amasomo arimo uburezi mu by'ibinyabuzima n'ubutabire, cyangwa se Education in Biology and Chemistry, Education in Computer Science and Physics, amasomo y'uburezi mu by'indimi n'ubumenyamuntu, cyangwa se Languages and Humanities in Education, amasomo arebana n'ubukungu n'ubucuruzi, cyangwa se Economics and Business Studies, amasomo arebana n'amategeko n'amashami agendana nayo yose, amasomo mbonezamubano cyangwa Social Studies, amasomo y'ikoranabuhanga. Iyi ni kaminuza itanga amasomo y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza cyangwa se Masters mu mashami nka Business Administration, MBA, Master of Finance, Master of Accounting, Master of Science in Economics, Master of Governance, Master of Development Studies, Master of Law in Public International Law, Master of International Economics and Business Law, Master of Science in Internet System. Hanyuma,
ninde watanga uburezi muri iki kinyejana ngo ntashyiremo amasomo ya technique imyuga n'ubumenyingiro. Uwo ntabwo ari ULK. Niyo mpamvu iyi kaminuza ifite ULK Polytechnic Institute Program itanga amasomo arimo Electrical Technology, Electrical and Telecommunication, Construction Technology na Land Surveying Engineering. Aya ni amasomo urangiza ugahita ujya mu kazi. ULK ifite campus ya Kigali aricyo cyicaro gikuru ndetse na campus ya Gisenyi. Amasomo atangwa ku manywa, mu ijoro no mu mpera z'icyumweru cyangwa se weekend program. Abiga education hari na programme y'ibiruhuko kandi kwiyandikisha birimo gukorerwa kuri campus ya Kigali ya Gisenyi cyangwa se ugahamagara kuri 087 38 30 486 cyangwa 087 38 30 471 73 cyangwa 087 38 30 483. Mwanasura urubuga rwa internet www.ulk.ac.rw bantu mwiga nabigisha muri ULK. Ahazaza h'ubukungu bwacu hari mu biganza byanyu. Twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza badukurikiye kuri Primo Media Rwanda. Turi kumwe na Samuel Rutabingwa. Sam, karame, uraho neza? Muraho. Na mahoro? Na mahoro cyane. Sam, reka tugaruke gato ku kintu cyitwa intambara mu burasirazuba bwo hagati. Mu byukuri ni iki kiri kuba mu burasirazuba bwo hagati unyuze ku bintu byose bihari? Israheli, Hamas, Hezbollah, Iran, Syria, biriya bihugu byose ni iki kiri kuba hariya? Na Amerika ubwayo kayizanamo n'Uburusiya, ni ibiki biri kuba mu hariya turi kubona? Arantu hari kuba ibintu bikomeye cyane. Bikomeye cyane bishobora no kudukoraho twese nyine ufite mu buryo bw'ubukungu bwacu, kuko ibihugu biri kuharwanira ni ibihugu bikize kandi bari kurwanira ahantu wundi hari ibintu n'ubundi bisanzwe the big suppliers. Urumva ni isoko iriya ni intambara bisa naho yatsinzwe kera ubundi intambara y'ubutita yagarutse. Abantu bagomba kuba babizi intambara y'ubutita yagarutse aho ibihugu by'aba Soviet Union byari bihagarariwe na leta z'aba Soviet, kongeraho iz'Ubushinwa, za Korea ndetse n'ibindi, abakomunisti barimo guhangana n'aba capitalism. Ariko tukaba dufite n'icyo bita buriya hari icyo bita economic hybrid. No kuvuga ngo aho ibihugu biri guhitamo gukoresha capitalism ariko na communism. Yego, so ibintu biri gukoresha iyo hybrid rero ibyo bihugu bisa nkaho byo navuga ngo biri kwifata mu makimbirane. Urumva? Ibyo bihugu reka tujye tubizana byose ubitugaragarize. Muri izi block bifite. Ni ukuvuga ngo block ya mbere irimo America of course n'Uburayi cyangwa se na European Union, kongeraho za Australia ndetse Canada Canada na America of course. Tukagira n'ibindi bihugu birimo Uburusiya cyangwa se ibikomunisme, Ubushinwa, Korea ya Ruguru, za Emirati z'Abarabu nabona abakomunisti. Ahantu hose idini isilamike n'abakomunisti uzajya usanga n'amabanki yawe adatanga inyungu cyangwa se abari inyungu nkeya. Urumva ibihugu nk'ibyo ngibyo biri ku ruhande rw'abakomunisti. Tukagira n'ibyo bita hybrid economy, ibihugu bifite capitalism ariko bikagira na communism bikagerageza kubivanga. Ibyo bihugu harimo u Rwanda, kaduhera iwacu buriya hari abantu batekereza ko turi abakapitalism ariko buriya ni hybrid. Dufitemo iyo leta igira gutya ikagurira abantu za mituweli, abantu bakisunganya bagafatanya muri iyo sheni yose hari igikorwa leta ishyigikiye, bakazana za Girinka, biriya nyine ni hybrid economy. Urumva? Ariko tukatugiramo n'abakapitalism. Harimo u Rwanda, harimo ibihugu nka za Brazil, ibihugu byo muri Amerika y'Epfo. Urumva? Biramixinga. Uzasangamo n'Afurika, Afurika buriya nayo ni za South Africa, ntabwo ari abakapitalism, ni hybrid.
za Nigeria ziravangavanze ntabwo ari pure capitalism ariko ubwo kuba hybrid kwa Afrika binaterwa n'imico y'ibihugu binyafurika yo gufatanya kubana ubundi twakabaye abasilamu nuko ngira ngo nabo niho bakura iyo ubundi twakabaye abakomunizmi ariko we have been influenced na economic system ya Amerika ubundi twakagombye kuba twese nyine dusangira ibyiza by'igihugu ku kigero kinganya ariko hari indi systeme tubayemo igihe kinini cyane nayo igihari ikimaging ikigaragara so niyo mpamvu ibihugu bimwe biri byahisemo kuba hybrid ubwo twe tuzabikoresha byose na politike zabo zikaba ariko nubwo igihugu cyaba hybrid nubwo cyajya ku muzombi ariko hari ahantu ubona kigikwega urugero dufite nk'ubuhinde kitwara nk'igi hybrid kiri kuri oxida ubundi kikaba kiri kuri ku Burusiya ariko kandi wareba ukavuga ati se ubuhinde tugezaho ugomba guhitamo wahitamo ndi buryo bahitamo oya ubukomunizmi ya ariko nanone kuko ari ibihugu byakoronijwe n'abongereza n'ibiki nyine ako capitalism kagumamo so niyo namba rero turi kubona noneho iri kugutugeze mu gihe ibyo bintu bya hybrid bishobora kutamara igihe ugomba kuvuga ngo either bibira rivuga ugomba kuba umunyabyaha cyangwa ugahinduka umukiranutsi ariko ntuvuge ngo ndi hybrid ntuvuge ngo ariko ngo njyewe hari ibyaha mbona ngo ni bikeya bijya biba birindwi niko njya mbona iyo barimo bakotinga amagambo atabaho ngo ni ntungane icumura karindwi ariko ntabwo waba uri intungane ngo ucumure ubwo waba uri umunyabyaha cyangwa se uri hybrid so turi mu gihe rero n'ibihugu bigomba gufata uruhande officially bakavuga bati twebwe tugomba kujya rero aho zajya ubona bihiye byahiye cyane ni ukuvuga ngo intama ziba zigomba kuva mu ihene uko byagenda kose hariya mo hagati rero ikindi ni ibihugu biba birwanira ubugenzuzi kugira ijambo mu gace runaka iyi bato rero ibera ahantu hose intambara y'ubutiti ibera ahantu hose hariya rero mu burasirazuba bwo hagati amerika nk'igihugu cyenda gutsindwa kuhatsindirwa kiri kuhashoza intambara gikoresheje israeli Israel gukora ibintu bibi cyane kuko isa n'igihugu kitagendera ku mategeko mpuzamahanga iraviola irica abantu ibintu byose rega bayikoreye nibyo irimo hindukira igakorera abandi bantu so ibyo bintu uriyo ukomeza ubikorera umuntu uribuka ko Israel igeze kwambura amavuta Iraq yego Iran ntiyayishyura ifata amadeni kandi yanavuga ati muzaturegaho mushaka ntabwo tuzabishyura kubera iki nka World Bank itafatiye ibihano by'ubukungu Israel nk'icyo gihe ibyo bihugu byagiye bibireba bikitegereza bigo batoke ntabwo tuzongera gucuruzanya namwe nta nubwo oke nitudacuruza muzajya muzana cash ntabwo ubundi bihugu byinshi birakopana impamvu bikopana si uko hataba bambuzi nyine nimba umuntu ashaka kukwambura n'igihugu gishobora kwambura ikindi so mu bihugu rero byambura Israel nayo ubura kumukopa ugomba kuba ubizi ndetse bisa gukopa ubundi umuntu ukurusha imbaraga ni ukwigerezaho abafite kukwishyura cyangwa ntakwishyura akanagukubita nibyo byagiye biba kuri Israel yagiye yikopesha amavuta kuko mu bintu Israel idafite harimo n'amavuta buriyo so kandi ni igihugu kiba kibikeneye bitewe n'aho isi igeze hari deni rero byafashe muri za 80 ya Iran cyangwa kwishyura bitangira kubyara amakimbirane ndetse bavuga ko batazanabishyura rwose akunyangaga izuba riva ntazane siyasa za politiki ati sinkwishyura n'ubu rero bisa nk'aho ari nk'uko gitangiye kwitwara kigira gutyo umunsi umwe kikavuga kiti ntago bibaho kikaviyora amategeko mpuzamahanga nk'uyu munsi bashaka kukipagaza bakayishyiramo abaturage babo bakabigisha bakabakupira ibitangazamakuru bakabashyiramo imyumvire nyine propaganda zajya zituma barwanirira ibintu rero bisa n'ibitazashoboka kubera ko abantu barwana nabo ntabwo bakibarusha imbaraga nka kera buriya Israel ni igihugu kigira imbaraga cyane ndetse na hariya murasirazuba bwo hagati nuko abantu babyitiranya nta gihugu cyapfa gukandiraho pe mu kintu kibaho ibarusha technology ibarusha intwaro ibarusha ubuhinzi buteye imbere ibarusha ibintu byose Israel pe icyo kintu utakizi waba utakizi neza urumva Irani abaperesi bubihoreye uko baba bameze kose Israel ibarusha imbaraga kuko imaze igihe kinini badomina no mu buryo buri diplomasi ku buryo uyu munsi ibihugu bisigaye byifata uzare nk'umwanzuro wawe ni uherutse gufatwa ngo Israel ihagarike intambara ngo ive no muri birabi ive no muri birabi bitarenze amezi 12 ubundi inevitable mu bose bagomba gutora igomba kuvamo kuko yavogereye nyine yahohoteye abaturage ba Palestine ariko ibihugu bigera muri 40
byahisemo kwifata kino bisobanuye iki ni ibihugu bitinya Amerika bitinya na Israel abababareba gutse bati ariko kandi yabona nivuga ngo bahagumbishe irabirihengerera rwose bati reka ibyo bintu bya politiki tube tubivuye bakavuga ko bifashe kaba nka muturage nka bya bintu bya politiki aha n'ubuvuga ngo rero ni bihugu byose ninde muntu yebwe yuko biriya bintu Israel irimo gukora ari ni cye gihugu cyahitamo kwifata kuki bamaganye Uburusiya kuko bari bwarenze imbago mu byukuri byukateye ikindi gihugu ibihugu byinshi byaravuze ngira ibihugu bitifasha ku Burusiya buriya bwa mbere kuko Amerika kuniteye irabanzika gutegesha ikintu bita amategeko ukabona ni ibintu bisetinze urumva baprovotse buri Burusiya kugira ngo butere Ukraine mu buryo bw'uburyarya urumva ariko bisunga ya mategeko yabo abarengera babona nta kundi kuntu byagenda itegeko rabanga igihugu n'ikirenga umupaka kivogera ubusugire bw'ikindi ubwo muri yoni nyine bazana n'itegeko ahubwo ati ngaho muri ntibagiye kuba batona ariko kushure ya mbere bahamaganye Burusiya buri ku giro kinini ariko bongiye kugororwa bya kabiri byinshi byarifashe ibihugu bitifashe ni nka bya Eritrea byavuze ati zihagume n'uyu munsi mwanzuro yego Eritrea wo baje yanavuga ati ahubwo bongeye zindi nako ya ruguru n'abambari n'ababira rusi n'abantu bahora kuri ruguru hande bati se mushyigikiye kingabo z'uburusiya ziguma muri Ukraine bati nibyo turabishyigikiye abandi bati ntago abavuga ko zigomba kuhava n'abakurikiza amategeko yacuzwe n'abanyamerika abifatabo kubera iki nuko bazi akandi kantu kari behind bazi ko intambara yatewe n'ibintu birenze icyo kintu bititegeko biteze so n'uyu munsi rero warovuze uti nta muntu utazi ko nta gihugu kitazi ko ibyo Israel iri gukora ari amafuti ariko hari ibikigendera ku gitsure kavuga ati ah ntabwo tumwamagaje ahubwo duhisemo kwirengagiza ibyo bintu turifashe so nibyo byagiye bibandeje hano uyu munsi bigihari so rero mu rwego rwo kugira ngo Amerika idatakaza ubugenzuzi ndetse n'isoko cyahariya igomba gushyigikira aba harabavuga ngo ngo Israel igara abanyamerika ariko kandi nabo abanyamerika igara Israel kuko urarora Israel oya no mu butegetsi bwa Amerika ubona ko naba harimo abanyayisraeli abazayinisti n'ibindi yego nuko bango rero kuba bararambuye akaboko kagira hariya ntago bavuga ngo abanyamerika bageze Israel kandi haraho bigaragara ko abanyayisraeli naho bageze Amerika ntiwavuga ngo who is controlling who niyo mpamvu Amerika nk'igihugu tuvuga ngo gihagarara ubwisanzure mwisi cyangwa se icyo gihagarara icyo byose cyemera kikishora mu bintu kibona ko ari bibi rwose ko cyahengamye ku rwego rufatika ariko tukaba dufite ikindi gihugu bita Uburusiya kiba kiraho gicecekeye kitapfa gufasha uruhande buriya mu makosa akomeye Israel izakora iyo yibeshyika ikagira nk'inkunga itera Ukraine y'intwaro cyangwa se ibindi bintu yari kuba yirashe mu kirenge nimba abantu bemera koko Israel ko ari umwambari wa Amerika kuki Israel n'ibihano yigeze ishyiraho Uburusiya ntabwo abantu babizi nta bihari rwose kandi buriya abanyayisraeli benshi bafata Uburusiya nk'aho ari wabo kwanza nuko abantu nabo batabizi kuko barahabaye cyane mu gihe cyagiye baratatanye ntabwo Uburusiya ari igihugu bafata buriya nk'igihugu cy'abanzi nk'uko abantu babitekereza nta gihano n'iki na kimwe Israel yigeze ifatira Uburusiya baracyanacuruzanya kubera yuko Israel kuniteye hariya kugira ngo ibashe kujyari hagati byemere ni ukubera Uburusiya bwahagaze mu ruhande rwabo kuko Amerika nubwo yari ifite imbaraga ikabasha gushinga hariya ntabwo yari ifite imbaraga yategegesha igitugu Soviet Union kigege byasabye kuyizana ku meza bati please bikore kuri favor yacu n'uyu munsi rero niko bikimeze byasabye ko uyu munsi diplomasi iri gukinwa ku rwego rw'ejuru cyane birasaba Uburusiya kutagira uruhande rufata hariya ariko nibakomeza guhatiriza Uburusiya gufata uruhande kuzaba ariko kurangira kwa Israel kubera ko n'uyu munsi ntabwo Uburusiya rigomba gufata uruhande ahubwo biriya bihugu by'abarabu byikomeza ku Burusiya kugira ngo birebe yuko rwafata uruhande kuko barabizi ko ariho ni muri epicenter niho hantu ruzingiye Aburusiya bagahitamo kwicecekera ndetse Abisirayeli bajya batera n'ibitero by'ishyane muri za Siriya ariko hari abantu batemerewe kurasa hari ingabo z'Uburusiya no kuvuga ngo ntago bemere even na OTAN ntago bikunda bibeshye barabizi ko bahita barangije ibintu n'ubwo se ko twumvise minsi ishize Sergey
Shoigu wahoze ari ministri w'ingabo yagiye muri Iran bikavuga ko ari intwaro yabashiriye we yarazibashiriye n'amaformule y'uburyo bwinshi ariko ni nkuko nyine bigira gutyo politike ni ibintu byo gucengana urumva niho guhaga sopo Israel bati witonde hano hantu uhafite ihwa mu kirenge cyawe sibyo baba banavugana cyane kurushwe uko tubimenya barabizi ko Iran n'Uburusiya nyine ari mawe urumva niye bagiye gukomakomera Iran ngo idakora revenge ntago bakomakomera ne babwira Uburusiya bati nyaboneka hano hantu hadashya none kuko nibo bonyine bafite ijambo bavuga ati ibyo bintu mu byihorere Russia niyo yatumye hata binambara hariya iba yarabaye giye batangira guherekanya ibisasu kavuga ati muyumuretse kuko bino babisanga ibintu birimo nakagambana uyu munsi tuvugana nk'ukuntu bagiye kurangiza intambara yo muri Ukraine ni ibintu biteye ubwoba bigiye guhomberamo abanya-Ukraine n'abanyaburayi urumva kuko Amerika irabirebe ikabona ntabwo n'ubundi igihugu bashatse gutura hasi Uburusiya birabihano byose babifatiye twarabivuze mu biganiro twakoze nta na kimwe kigeze gishyirwa mu bikorwa icyo bakoze bishe official inzira zisanzwe zizwi bahita barema izindi kuko nimba barakubwira ngo Uburusiya bwasaprayigaga 40% ya gaz hari ahantu bumvishe mu Burayi bavumbuye gaz yabasha 40% ni ikintu kinini cyane kuko n'Ubudage ejo bundi rwose barabitangaje ko bagikoresha gaz yo mu Burusiya officially rwose urumva ni ibintu byakomeje bigenda bibaho bigenda biba icyo bakoze nyine babaniza inzira zisanzwe tuzi kugira ngo batujijishe urumva so ubucuruzi bwarakomeje niyo mpamvu Uburusiya butigeze bunago ahubwo hiyongereyemo abakomisiyoneri hiyongeramo na Amerika yahashakaga isokorega ibintu byabo biheze so no kugurisha intwaro zabo no kubwira bira bihugu by'Uburayi bati mugiye guterwa kugira ngo ariko kuko bazi yuko ariko bafite inganda ziteye imbere z'Abanyamerika uzajye ku isoko ry'imigabane urebe za Boeing za Rocket ni ibintu byazamuye agaciro kubera iki kubera bari gukora intwaro nyinshi cyane so n'Uburusiya ntibwigeze buhombye ari abantu bitiranye kuko Uburusiya nabwo bwaracuruje cyane noneho zaza niyo mpamvu iriya ntambara bufite ubushobozi bwo kwirwana n'indi myaka yose ishoboka igihe cyose situasiyo zikimeze gutyo bibyarikira rubita birangira aba rubanda rugufa aribo bishyuye ikiguzi kinini cy'amaraso yabo no gukeneshwa kuko bari gucuruza intwaro ibihugu bikora intwaro biri mu kazi cyane Abarusiya bari mu kazi Abanyamerika bari mu kazi ibihugu bikora intwaro biri mu kazi cyane na za South Africa ziri mu kazi ni ibintu rwa ngo nibyo bintu birimo kugurishwa cyane ubu ngubu turi cyo bita economic war turi mu bukungu bwo gushingiye ku ntambara ni ukuvuga ngo igihugu cyose aho kiva kikagera nimba ushaka gutera imbere va mu bintu bisanzwe by'abasivili turi muri economic war rema technology rema ibihugu bicura intwaro nimba udashobora gucura intwaro gukora imyenda ya gisirikare kuko ibyo bintu nibyo biri ku isoko kora elements kora amantibare urumva ibyo bihugu byose biri mu kazi abashinwa bari mu kazi ni ukuvuga ngo ni economic war rema ibyogajuru urumva by'ubutasi amadrone ibintu byose cyane abantu bitonde iyi si igiye kugera mu cyo bita igiye kujya revolution technology ihera mu igiye mu bintu bya gisirikare ibyo bintu abantu babize aya maradio yose twatunze ni ibintu byose byagiye bihera mu guhangana kw'ibihugu ni intambara izana ikoranabuhanga ritari risanzwe ibyo bintu abantu babimenye so none Sam Amerika irashaka iki mu burasirazuba bwo hagati kuko uribuka ko mu gihe cya Saddam Hussein yavomaga peteroli yahariye ubu irashaka iki hariye irashaka gukoresheje umwambari wa Israel irashaka kugarura isoko ryayo ryagiye kuko biriya bihugu byose iyo turebye dusanga byose biri kujya mu cyo bita BRICS urumva muri ruvuga ngo iyo irashaka kugira ngo idatakaza assets yakuraga hariya mu magambo makeya kuko hariya biriya bihugu yaragiye ibigira biba byinshi pro America za Saudi Arabia za Qatar n'ibiki byose ariko abashinwa n'abarusiya batangiye kugenda none mu buryo bwo kugira ngo baprofite umuco wabo w'abasilamu babajyane muri communism ibi na Amerika rero idashaka aho kugira ngo bibeho yahateje intambara ni nka bya bindi byatura tugabane ni wanga biraza kumenera nicyo kintu Amerika ishaka hari twareba rero tugasanga yakuraga iki ku buryo yakura amavuta niho hatangiriye kugira ngo idolari rifite imbaraga rifite uyu munsi byatangiriye hari abasinyanya amasezerano yo twitaga petrodora ubu ngubu yagiye anavaho
Ubu niki ushaka kwisubiza? Irashaka gusubirana isoko rya hariya. Ibintu ariko bitakunda. Iyo bidakunze rero bararwana. Iyo barwanye irahacururiza buriye. Kuko ntumve ngo Amerika ngo kubiri kurwana n'abanyayirani byatuma itabacurize itagurisha indege za gisirikare ziri z'umutekano. Kuko ni indege yahitanye perezida wabo niya abanyamerika. Ya indi ya perezida Rais. Rais, urumva. Nubwo bimeze kuri abari kurwana barabagurisha. Nubwo itagura ikintu kivuye muri Amerika direct yagenda ikakigurira nko mu Bushinwa cyangwa se n'ahandi babigikunda. So muri economic wo ntago umwanzi wawe umwimi kintu azirongaza ugikuramo inyungu. Nicyo kintu cya mbere Amerika irashaka isoko rya hari. Turi kumva Israel irasana na Hezbollah, Israel yarashe ibisasu magana, Hezbollah ni abantu bashobora guhangana na Israel. Hezbollah ni nka leta ubundi ubwayo niko navuga. Nimba tubona ko Israel ishobora kwishora mu ntambara ikamara umwaka wose itaratsinda Hamas, urumva Hamas itagira n'uruganda rukora igikwasi, tukaba dufite Hezbollah yo ifite ubushobozi, icura misile, ifite ububiko, ntabwo bikunda. Kandi ishyigikiwe na Syria, ishyigikiwe na Iran, na Liban. Uvuga ngo ibyo bihugu byose, urumva nubwo Amerika ivuga ngo yaza kubatsinsura ngo ikabafasha, izabafasha, ariko ndakubwiza ukuri ntabwo ino ntambara izoroha. Unese Amerika ko yananiwe gutsinda abahutizi, ko bahagurutsije indege z'Abongereza n'abaki, kuki bananiwe gutsinda abahutizi? Abahutizi ni indi groupe ikomeye bise ngo niterabwoba ariko iyoboye Yemen, urumva Yemen buri irimo ibice bibiri. Abahutizi nibo bayobora n'umurwa mukuru, guverinoma y'ukuri ikorera mu buhungiro muri Saudi Arabia. So ni ukuvuga ngo rero ntago Hezbollah ari umutwe batsinda gutyo gusa. Ndetse ariko niba Israel iteye biriya bisasu bikica abantu 500 mirongo hafi 600, ntitubone retaliation yo kuvuga ngo na Hezbollah yagabye ibitero muri Israel yitana ijana. Ntabwo icyo kintu cya retaliation ntabwo wakibonera mu itangazamakuru, kuko bararasana. Ntabwo ntutekereze ko Israel irasa abantu babunze. Mu majyaruguru Israel abantu barimutse, iroketi 1000 barasa umunsi ukira. Ariko mu itangazamakuru kugira ngo ukomeze gutekereza Israel nk'igihugu cy'igihangange, urumva abahutizi bari kurasa muri Israel ko nta muntu uri kubivuga, urumva yeye nta muntu uri kubivuga cyane, urumva. Ni ukuvuga ngo abasirikare bamwe b'aba Hezbollah bagiye gufata imyitozo muri Iran, nta muntu uri kubivuga, kugira ngo nyine dukine intambara ariko itangazamakuru ihengabye, tubona ko Israel iri kwica abantu ku rwego runaka. Icyo kintu rero ntabwo abantu bari kukibabwira, ariko niko bimeze, barimo kurwana officially. Ikintu gituma Israel ijya kurasa abo bantu kuriya, ujye umenya ko nayo bayirasheho, bayizengereje, ikabona nta bundi buryo bwo batereka tugende tujye kubarasa. Ariko barabyize ko iyo ntambara atari intambara bazapfa kwikuramo gutyo gusa, ahubwo ni intambara bari abantu nabo barabikora kugira ngo Israel nijya kurwana yice abaturage isi yose, kubera haba ikintu cyo kurengera abasivili, urumva. Mu gihe isi yose itahagarara ihagarare kuri abo basivili, n'iyi miryango yahita ihinduka abaringa. Ni ukuvuga ngo ni umutego n'ubundi batega Israel izatsinda, ishobora no gutsinda gisirikare ariko diplomasi igatsindwa. Ibintu byaba ari bibi cyane. Diplomasi ngira ngo yaranatsinzwe. Yaratsinzwe completely. Kuko no kuba South Africa ifata ikirego ikajya muri ICC iti ni genocide, ibihugu bikayijya inyuma biti Israel ni genocide. Ibihugu 140 bigatora biyamagana. Yego. Byaba byose diplomatiko migenda itsinda. Oya, irimo gutsindwa. Even na economically irimo gutsindwa mu buryo bwose. Ntago Israel ubu ngubu. Ndetse ni ibintu abantu bagomba kwitondera. Nimba bakoresheje ibyombo n'amaradiyo bikaba biri kurasa abantu, wibuke ni ibintu baguraga za Taiwan aho ngaho na za Hongiriya, bikabaturikana kugeza uyu munsi. Ibihugu byose wumvise ko nk'umuyobozi wa ruya Rwanda yavuze yitandukanije na Israel, ni kugira ngo abakiriya batabacika, urumva. Bizarangira banatsinzwe urugamba economically, kubera yuko nta muntu uzongera kwizera ngo ajye kugura telefone y'Abanyamerika aziko bazayimwicisha. Ni ikibazo gikomeye. Ahita avuga ati namwe mwige gukora telefone dukoresha izanyu, dukoresha ibyogajuru byanyu, ibyombo. So ni ukuvuga ngo rero ni intambara Israel irimo gushoramo ibihugu byose by'Iburayi, ariko iroreka ubukungu bwabyo. Nimba bireho byari bishingiye twabyizeraga tugatumizayo za iPhones n'ama iPad, none tukaba tumaze kumenya ko ari ahantu barasamo ibisazi, tuvuga ati oya, nimugumane boro zanyu. Ubwo icyo gihe babuze isoko completely, kuko ntabwo wajya kugura ikintu uzi yuko ugikoresha ariko ubujijwe kubwira nabi umuntu.
uzagikoresha n'umubwira nabi bakikwicisha bakiguturikirize mu biganza ya urumva mu buryo bwa economy nabwo barimo kurangira ni nambara barimo kwitsindwa diplomasi bagiye kwitsindwa economically so kuri battle ku kibuga kimirwano ho wakora umutima ko umuntu yihambira cyane birangira gutsinze nubwo wabufite ibikoresho bingana gute kandi si ubwa mbere barwanye biri gatatu bararwanye Hezbollah ntibayitsinda urumva kandi ntambara bamo amasomo bazaho batsindiwe bazi uko byagenze so ntago rero uyu munsi bavuga ngo bizagenda gute byanze bikunze n'undi rya ntambara igomba kuzarangirira basinya impapuro ariko none ntago bazasinya ibifavoriza Israel oya Sam kuki Iran itaza muri iyi ntambara hari kuba iki impamvu Iran kuko numvise uriya muyobozi w'ikirenga bavuga ngo Hezbollah ntizahagarara yonyine kuki bataza kumugaragara mu ntambara ngo tubabone birakomeye cyane ntago Iran yaza mu ntambara kuko Iran ije mu ntambara yati kuri Uburusiya mu ntambara direct kuko Iran yafashije icuti ya Uburusiya mu ntambara ya Ukraine kugira ngo ibashe guhangana n'ibiriya bihugu n'ubure iramutsije iramutsivuze Iran bagafunga umutwe bakaba batwe tujye kurwana na Israel ako kanya bivuze ko Uburusiya bugomba guhita bukurikira Iran kuko nabo barabakurikiye so ntabwo rero yahitiza no kuvuga ngo Uburusiya arabwira ati reka tubanze dukemure ibintu bibazo byo muri Ukraine kugira ngo nimuntu arwana tuzabe tubasha kubafinansa ijana ku ijana so ni rwego rwo kugira ngo Uburusiya budatatanya amaboko budatatanya imbaraga ubu ngubu intambara yo muri Ukraine twavuga ko yarangiye irimo kurangira igiye kurangira kubera amatora yo muri Amerika cyo ni cyambere kuko biragaragara ko ubu noneho mu minsi ishize urabizi ko Kamala Harris yari imbere ariko ubu ngubu birasa nkaho yatangiye kujya hasi ariko kandi nubwo yatorwa nubwo Kamala Harris umunsi bashobora kumutora yaba ari ku gitutu cyo kurangiza intambara nyine nk'umuntu arakantu gashyashya umuyobozi wa Amerika agomba gukora nta kabaho rero adahagaritse zimwe muri izi ntambara tubona zitutumba so yo igomba kurangira ahubwo bari kuvuga ati nirangira bizagenda bite kuko izarangira Ukraine itsinzwe ntizongera no kubaho Ukraine ya ndetse na Zelensky bamukura bavuga bati wowe abantu bahari akuntu bateye baragushuta ariko bazamubwira ko uyu munsi Zelensky arimo arayobora mu buryo butemewe n'amategeko ntabwo ubundi uburyo ariho ari ugomba kuba afite ibyemezo so icyo ni ikintu cya mbere kizamukuraho completely ariko azazira yuko banamubwira bati dore washoze intambara ku Burusiya twara kubujije icyo ngicyo kubera bari abasirikare bagiye muri kasike iyo ntarabafashe kandi bari abasirikare bariyo bazatsindirwa uruhenu nta n'umwe uzagaruka so urumva rero Zelensky azahita avo hahita hajya wundi rero uwundi rero agomba kuzaba azanye icyo bita ubumwe n'ubwiyunge abaturage ba Ukraine bacitsemo ibice niyo mpamvu bahombye Donbas yose si yo gusa rero no hagati harimo amakimbirane nayo agomba kuza ajya gute gukemuka sibyo guverinoma izajyaho izaba itegetswe kubaka ibikorwa remezo byasenyutse so biriya bihugu rero bifite inganda zubaka harimo abashinwa abarusiya n'abanyamerika bagomba kubona akazi hariya bagomba noneho kwishyura nubwo bagomba kwishyura ideni nk'uko Amerika yagurije ibindi bihugu amafaranga yose bashyize muri kure ntago ari ubusa bazaba kubita amafakture ni igihugu kitazongera kubaho mu by'ukuri Ukraine hanyuma ubusa umuntu yavuga ko iyi ntambara ya Hezbollah Israel muri biriya bice ari isimbuye ya Ukraine nk'uko twabonye COVID yasimbuye n'intambara ya ibyo bintu si imaze kubimenyera iyo hantu iyo ibintu bishyushye ntago bizima bigomba kuzimiyo n'ibindi bishyushye cyane kurutaho ya isi rero turi muri ako kajagari nuvuga ngo iyi ntambara ya Ukraine igomba kurangira bitarenze mu kwa 12 bituzarangira umwaka utaha yarangiye nta bintu bigihari barimo gutoragura ibisasu cyangwa se bari gusinya amasezerano ya nyuma arangiza intambara ariko iyo mu burasirazuba bavuga ati izabishyushye bavuga bati ku mirongo y'imbere abasirikare bagiye ku butaka abandi bari hejuru abandi bari mu kirere Amerika nayo izaba yohereje babandi yavugaga izohereza abarwanyi cyane rwose cyane rwose icyo gihe noneho Uburusiya buzabwanabonye umwanya na Iran iraho ngo barimo kwishyushya bavuga ati nitubona bikomeye biraza so ibyo nibirangira iyo ngizi ajya kurangira hari izindi event yaba izo muri Congo yaba izo muri Afurika y'Epfo ahubwo na ntuza na hano mu Misiri na Eritrea na ni Misiri na Ethiopia kubera Somalia bizaba bishyushye Somaliland na Taiwan n'Ubushinwa era Taiwan n'Ubushinwa iriya Taiwan n'Ubushinwa yo kuntu izabaho ni nko kuzimya buje bura ntabwo bazarwana kuko Amerika izaba imaze kunegekara kandi izaba itashobora kujya mu ntambara n'Ubushinwa ntago kandi buriya umutego Amerika iba yateze Taiwan ntago buriya Amerika yemera Taiwan nk'igihugu
mu buryo buri n'umuperezida rero ikibazo n'icyo umuperezida wajyaho gusa akavuga ati subundi icyo gihugu ko tutanakemera muri stati zacu ubwo sibwo niba bakurangije so rero nka Tsangwe Una niko yitwa perezida wa Taiwan ikintu cya mbere nuko biriya bitwa ngo Taiwan relations bigomba kuvaho Amerika ikavuga yuko Taiwan ari igihugu so kubitavuga ko ari igihugu rero niko gutererana abanya Taiwan numu perezida avuga ati ntago iki se turacyemera iki gihugu ntago tukemera se ni intara y'Ubushinwa nkuko nabo babyemera kuko Amerika ishyigikiye politiki y'Ubushinwa bita Ubushinwa bumwe ntabwo ishyigikiye Taiwan nk'intara ibyo bintu rero ntago abantu babizi mu masezerano hari yihajya gusa nk'agatambyi kugira ngo ibashe gukontrola Ubushinwa ariko ibonye Ubushinwa ni igisimba ni kibiste kinini cyane utapfa ibonye itabasha kujya muri ibyo bintu bavuga ati ariko twende tunabemera buryo kandi si ubwa mbere Amerika igambaniye igihugu yakibeshaga ngira gisapotinga mu kandi kandi igahita igita ibyo bintu bikoze ejo bundi muri Afghanistan igiye gukuraho abatalibani ariko kandi sigaho abatalibani so ibikoze rero ntabwo ari ibintu byahatari Sam Amerika dusoze sinzi niba hari icyo wakongeraho wenda dusoza nta kindi kidasanzwe keretse abantu dukomeza gukorana abantu turimo kubwira ibintu by'ubukungu muri comment zabo tuzatuzitaho mu biganiro bikurikiraho urakoze cyane reka dushimire n'abari badukurikiye twagarukaga ku bisubizo by'ibibazo mwabajije twagarukaga ku ntambara ya Irani, Hezbollah ya Ukraine, Leta Zunze za Amerika hose tureba uko byari bimeze muri rusange. Wakoze cyane Sam. Murakoze. Uramutse ubonye umuntu wambaye costume nziza ihenze ariko atakarabye. Ntabwo watinda kubona ko ibyo bintu bitajyanye kandi bidakwiye. Ibi birasa neza no kubona imodoka nziza kandi ihenze ariko yashyizweho za filme z'udusashe twirabura. Zazindi polisi zagukuzaho ku muhanda. Nyamara nza abantu hano mu Rwanda ushyira imodoka yawe bakaguha filme za original zitari ziriya z'udusashe bomeka ku kirahuri cy'imodoka zikagishongeraho zikacyangiza kandi zigahindura umwimerere wacyo. Oya, ni filme za original zidakoze mu dusashe. Uyishyira ku kirahuri cyangwa se ukayikuraho mu masegonda make cyane ukayisubizaho bishatse. Ushobora kuyikuraho ukayisukura ukayisubizaho. Ntabwo zikora ku kirahuri kubera ko zifite rukuruzi ifata ku muzenguruko w'ikirahuri cy'imodoka. Ni filme za VIP zikorwa n'uruganda rw'Abarusiya Trokoti ruhagarariwe muri Afrika na Trokoti Africa Limited ikorera hano mu Rwanda. Izi filme z'imodoka bakora zirinda 83% by'imirasire y'izuba yangiza uruhu rw'umuntu. Nta vumbi na rike ryakwinjira mu modoka yawe nubwo wamanura ikirahuri zituma uri hanze y'imodoka atarebamo imbere. Ushobora kumanura ikirahuri ariko iyo filme ikagumaho ariko cyane cyane ntabwo zihindura umwimerere w'ikirahuri cy'imodoka. Mu yandi magambo ntabwo zinyuranije n'amategeko y'umuhanda. Izi filme zishyirwa ku modoka zakozwe kuva mu 2015 kuzamura. Hamagara 087 88 88 53 68 uduhe komande tuzikuzanira huri.